Rero ndatwite ni ukuri, niyo maze n'iminsi amezi nakora igeze mu mezi 5, 6 gutya. Oya rwose, oya rwose, ntihoze nyine. Nta foto, nta cyabaye. Hello, nizere ko mumeze neza abakunzi banjye. Amazina yanjye ni Muhoza nk'uko bisanzwe. Njya gukorera prank umucuti wanjye, mana yanjye, sinzi niba nkunda perekana wumve, ni umukobwa w'inshuti yanjye. Ubu ngubu nyine ntabwo turi kumwe, ngiye kumuhamagara mubwire ko nagiye gusura, mubwire ko nahuye n'igisaza cy'igikire gifite amafaranga, nyine ari mu ntara pe, numve ukuntu arabyitwaramo. Mugomeze mumbe hafi, mumfashe, ibitekerezo byanyu birakenewe, mugomeze kugubwa neza, Imana ibarinde. Guys, reka muhamagare ubundi nyine numve uburyo aritwara. Baramfata. Ado, ntabwo uragera mu rugo? Ehe nyine man, numvaga nshaka ko tuganira ariko apana, ndikumva ahantu uri hari urusaku rwa danger, sinzi nimba wabona ahantu ujya tukavugana. Ese ntabwo uzi ko ntuye ku muhanda mu? Kuko mu by'ukuri najya he? Ntabwo nari mbizi, ubwo nyine nta kibazo. Ubu uri kumva nyine, uri kumva ndi kuvuga nk'umuntu wishimye, hari utuntu ashaka kukubwira nawe ungira inama. Hari utuntu ashaka kukubwira ngo ungire inama. Mbwira nyine. Nasa ko ari se uri kumwe n'abantu benshi? Ni abantu benshi turi kumwe, mbabarira. Ko uri kumbwira nabi se? Ni abantu benshi turi kumwe. Nyine urabona subizi nyine ejo n'ejo n'uyu munsi, ejo umusibe, ejo uri kumva umusibe, ejo hari igisaza twari turi guteretana cy'igikire bya danger. Oya mwana, wiseka ntibikunda noneho do ntabwo ari bya binyoma byanjye do, ni ukwindi kukubwiza ukuri. Icyo gisaza nagenzi gusa afite umugore, uri kumva? Nagiye, twari tumaze iminsi nyine duteretana dukundana, noneho nyine ejo bundi ejo nagiye kumusura pe, nsanga ni umukire ariko yakoze divorce n'umugore we, nsanga ni umukire afite amafaranga. Ndangije icyo gisaza, ariko buriya hari ukuntu nabanje kukigenza, narakiroze. Ugiye kunyina prank wa kintu. Ntabwo ari prank, ntabwo ari prank mwana. Umva nyine, allo? Uri kumbwira? Ndi kukubwira ngo ntabwo ari prank, ni ibya nyabyo. Mbwira ngo ushireho 15,000, none n'ibya ngo ndi kukubeshya. Mbwira nimero yawe. Ubwira nimero yanjye? Enda. Ndetse ubwo ndi kukubeshya, mbwira nimero nshireho amafaranga. Ndakwiye. Okay, nta kibazo, gusa nyine unagira ngo umbwirire mama ko ngiye kugenda hanze namaze ikigabo. Sinyamwizera abana. Ungira inama ma, ndi kukugisha inama ukambwira ngo ndi kubeshya. Uri kubeshya. Ntabwo ndi kukubeshya. Uri no kubivuga useka se? Ntabwo ndi guseka man, ariko se forasi ni ryari nakubwiye ikintu ndi kukubeshya? Wambwiye nimero yawe ukoresha muri momo man, njyewe nkeneye ko ungira inama nk'inshuti yawe, nimba wumva utangiye inama basi ubimbwire. Uri kumbwira? Nimba udashaka kungira inama, mbwira ndebe undi nyigisha. Sha rwose man, ibintu bya prank njyewe ntabwo mba mbishaka. Mbese wabwiye n'iki ko ari prank? Niko mbizi, ntugitume rati. Ngo iki? Kiri kuvuga cyane. Ase man, ni ukuri ndishimye, nabonye umukire mfite amafaranga, ubu n'isi nayikugurira. Nawe nkajyaho nkaca. Ako se nirya nagukoreye prank? Iki? Nirya icyo gisaza, man, yaneye inda, ndatwite. Wihorere nyumvire. Iki? Ndatwite, man. Uzamurera. Wambwiye nkakohereza ifoto. Ii, hariho na mega kandi. Man, nyine umusaza ni ukuri pe, yaneye inda, mfite umwana, yambwiye ngo tubane, eh? Turabeshya sha. Izina ry'Imana. Prank zawe ndaziyobewe. Izina, ntabwo ndi kukubeshya, ni ukuri meze nabi, cyangwa ari kumbwira ngo tuyikuremo cyangwa nyibyare aminze i Kigali, afashe n'umuryango wanjye. Sérieux, mwana, ntabwo uzi ko turi inshuti. Emera rero, nuko zikuma ukunda kunkinira prank. Hari umunsi n'umwe nigeze nkubwira ko ntwite? Oya, icyo ntabyo nzi. Imari rero, ndatwite ni ukuri, niyo maze n'iminsi, amezi nakora igeze mu mezi 5, 6 gutya. Oh my God! Abagiye foto nyibone nyine. Nta foto, nta cyabaye. Yego. Nyine naribi ngira inama y'icyo nakora pe, nimba yambwiye ngo tubane aminzi i Kigali, nyine umusaza ntabwo abyara. Nta foto, nta cyabaye nyine. Nese utangiye ese ubwo ko ndi kukugisha inama ukaba utari kwinjira, wagira ngo nkore iki? Nyine byemere. Mbyemere? Ese nkubwiye ngo uze tubane, ko mva ari uruzu runini yamaye, ubwo wabyemera? Nawe nshaka kuba mu nzu njyenyine. Kuki? Waza tukabana, mwana, ni ukuri kumva nyine niwe nshuti ngira akenshi cyane nakwiza. Ndakwiyamye. Ah, ajya kurya nanjye andye se. Ewe. Ubwo nyine nimba ari umukire uramwemera. Mwana, ngwi erega yamaye inzu nini, uri kumva? Umva se, ubu nicaye mu madivi, ibintu byose twamaze kubigura. Ko mutegereje? Ntabwo ndi kukubeshya. Akuriza. Baye, reka ndaza kuguha ifoto ntwite urebe ko ntari kubeshya. Ashinze. Umva se. Allo? Umva nyine nkubwire, ni ibyanyabyo, ndatwite, yaneye inda. Utuvugisha na mama iwawe nguyu iwawe. Oya. Oui. Vugisha mama wawe, man, yari amaze iminsi agushaka nguyu. Umva. Sawa sawa, bye, ndaje mbahamagare mu kanya. Wagira wambaye wahise umuvugisha se ko ari hano ko agiye kugenda? Oya, ndaje muhamagare. Ngira ngo agira vuba. Umva ye, nari bimwumva. Halo, bimeze neza, nako bimeze nabi, bimeze nabi ni ukuri pe, njye ndi kumva ngiye gusaba. Nyine. Gahunda wamwiraga. Oya, nayo hari ibintu nari naranze kukubwira. Ni ibiki? Nazo ko numva uri mu rusaku, ndaza kuguhamagara. Oya, reka njye hano hirya gato ntiwimbwire. Dore ndi hano inyuma yo kwa Harimba, nta bantu bahari rero, mbwira nuko ari radiyo ndi kumva. Umva nyine mubwire, nta kibazo mfite, meze neza. Nyine hari akantu nari ndi gukora prank, hari utuntu nari ndi gukina kuri kamera, nari ndi gukina flash prank, so bimubwira imusubize telefone kwari kugira ngo atabyumva ko twabiga nawe nyine utaza kugira, nari ndi kumubeshya, ibyo ndi kumubwira ntabwo ari ibya nyabyo. No, none se? Ndi kuri kamera, hari ibyo Niwe se ngo waramuvugishije? Umva, ibyiza kumbaza, ndi kukubwira ko ndi kuri kamera ndi gukora filime, utangiye kumbaza n'ibindi bintu. Ubu ntacyo rero, reka mwihorere. Narimo ndaza kuguhamagara nidusohoze. Ego. Yanyuze kumpamagara. Sawa, naribi nsubiza fororasi. Umva se, ma umubwire nyine ugenda wigize sérieux ko hari ibyabaye, umubwire ngo tuvugane. None se? No. Niwe se. Ndaza kuguha, siza guha ko ndi buguhamagare. Sawa. Urakira ngo mugusubize. Yavuganye. Ndabimubwiye nyine. Ntabwo mbimubwiye, ariko mana si ubimubwira. Nyine ni za puraka zawe, ndabizi. Naye mwana, ni ukuri ndabimubwiye, yahise yanga kumvugisha, arambwiye ngo hari ibyo agiye gukora, ngo nze kumuhamagara. Mani Forasi wangiriye inama. Mugira inama. Shamva nyine ndikumva nakugishije inama, ubwo mbonye ubushuti bwawe, mbonye uko umeze, ntari bisaba ugira ibihe byiza. Oya mani, mwese nyine uhita usezera. Ahubwo nkawe uri inshuti nyabaki utagira inama umuntu afite ikibazo? Nyine nabyumvise. Ehe, none umva, sawa nyine, n'ubundi nyine ndikumva wamvumbuye, n'ubundi hari puraka nk'uko wabiketse. Nakubwiye ngo ni puraka wakintu, ubundi njye ndakumenyereye. Mbere Puraka izinira, umva, ntabwo uzongera. Umva se, ufite mega se? Yego. Umva, umunsi nagisohoye uzabyumva nyine uri kuri kamera. Umunsi? Umunsi nagisohoye, nagisize kuri YouTube, nzaguha, ariko ujye kureba umve ukuntu wavugaga. Ngewe se? Ejo bundi uzaba uri kuri YouTube, uzajya aho wibone. Kuri YouTube? Sawa nyine, bye, reka nsohoze nsezere n'abafana n'abakunzi, ndaza kukuvugisha mu kanya. Washyizeho se, washyizeho gute wakintu? Turaza kubivugana. Sawa, bye. Guys, mwabibonye nyine, umucuti wanjye yaramvumbuye kubera kumukinira puraka nyinshi nari maze iminsi namutunga, ariko nyine nkimara kubimubwira mwabyumvise ukuntu yahise ambwira. Yahise ambwira ngo nyine ngo uri kunkinira puraka, yahise abimenya, sinzi uburyo yabimenye pe. Izina ry'Imana ntabyo yari azi, ntabwo yari abizi. Rero mukomeze mudukurikirane, namubwiye ko ejo bundi ikiganiro nzaba nagisohoye, muzajyeho muturebe, sub, share na comment, n'ibitekerezo byanyu reka biba bikenewe. Mukomeze kugubwa neza, bye.